Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, dushimiye Imana muri iki gitondo, dushimiye ko yaturinze, yakurinze mwene data, yandinze, n'ishimwe rikomeye muri iki gitondo, kandi nabo bitagenze neza tubafashe mu mugongo, turabihanganishije, uyu munsi ntibyagenze neza ariko ejo bizagenda neza, uyu munsi urababaye ejo uzishima, uyu munsi ufite agahinda ariko ejo uzagira umunezero. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Dushimiye Imana muri iki gitondo ko ari ubuntu Imana yatugiriye, ni inyembabazi igira neza, haleluya. Ndagushimiye Imana muri iki gitondo ko waturinze, ndagushimiye Imana ko warinze Mwami igihugu cyacu ndetse n'abayobozi bacu ndetse n'Abanyarwanda bose muri rusange. Ushimwe uhabwe icyubahiro, ushimwe uhabwe icyubahiro Uwiteka. Urakoze Mana kuri kumwe natwe, urakoze Mana ku burinzi bwawe, haleluya, buri kuba yubaha. Urakoze Uwiteka, agira neza buri wese, ukomeze umwiteho, ukomeze umugirire neza, akubone nk'Imana, kandi Imana ukomeze twiyereke muri byose. Ishimwe n'icyubahiro no gukomera bibi byawe, amen. Hari ijambo dusanga muri Zaburi ibice 46, turasoma n'umurongo wa 10, aravuga ngo ikuraho intambara kugeza ku mpera y'isi, ivunagura imiheto n'amacumu ayacamo kabiri, amagare ayatwikisha umuriro. Hasi haravuga 12, aravuga ngo Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe, Imana ya Yakobo ni igihome kidukingira. Imana ishimwe, haleluya. Reka nkubwire, Imana ya Israheli, Imana ya Yakobo, Imana iri kumwe nawe, ni igihome kidukingira, ni igihome, haleluya. Imana yacu ni Imana irinda ubuzima bwacu, ni Imana itwitaho, ni Imana itumenya. Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe. Reka nkubwire, Uwiteka ari kumwe nawe, Uwiteka ari muri ibyo bibazo. Reka nkubwire, izo ntambara urimo ntabwo uri wenyine, uri kumwe n'Imana. Imana ishimwe, urwo rugamba urimo ntabwo ururimo wenyine, ahubwo ururimo n'Imana irurimo, Imana iri kumwe nawe. Ntiwongere gucika intege muri urwo rugamba, Uwiteka arurimo muri izo ntambara uri kurwana, haleluya. Nubwo ubona wowe usa nkaho uri wenyine, ariko reka nkubwire, ntabwo uri wenyine, Uwiteka aruzirimo, izo ntambara azirimo, Uwiteka ari kukurwanirira. Humura, ntiwongere gucika intege, kandi Uwiteka avunaguye iyi miheto n'aya macumu ayakuyeho. Imana ishimwe, n'aya magare arayatwitse ayakuyeho. Imana ishimwe, haleluya. Ntiwongere kwiheba mwene data, Uwiteka ni igihome kidukingira, Uwiteka ni igihome kigukingira ku manywa na nijoro. Imana ishimwe iri mu ruhande rwawe, ntiwongere gucika intege, ntiwongere kwiheba. Mana yacu, Mana ikomeye, ndagushimiye ku bwa mwene data ko uru rugamba uri kumwe nawe, muri uru rugamba uri rurimo, muri izi ntambara uri kumwe nawe, uri kumurwanirira, nubwo abona bikomeye ariko ugiye kumurwanirira, ugiye kumutsindishiriza, ntiyongere kwiheba kuko uri kumwe nawe. Kandi iyi miheto n'aya macumu ubikuyeho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen.